musengeshe umwuka iteka ariko mu buryo bwose ubwo bivuze ko hari uburyo bwinshi bwo gusenga ubwo nenda kubaha urubuga muhitemo bumwe mu buryo ndababwira bwo gusenga murahitamo bumwe maze tubwinjiremo tubusengeremo gatatu 14 haravuze ngo Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri ikivume kubara 21 kubara ibice 21 ijambo rya mbere musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga ijambo rya kabiri kandi iyo bumwe bunaniwe bishoboka ko hari ubundi buryo wakoresha ndaba urugero muji wacu hari imodoka zananiwe n'izitarananiwe ariko zose ni imodoka ubwo rero imwe yagiraga hishoboye n'amasengesho dusenga agira hashoboye hari nandi abura uko ahashoboye ndabaho urugero umuntu waburaye ntabwo hakora kwiyiriza ubusa ahubwo hakora amasengesho yo kumugurira umuceri iyo ari umuceri aravuga ngo Uwiteka aranshubije umukobwa utagira umugabo ntabwo wamusengera ngo iguhaye ifiriti nyinshi Yesu akamanura umugabo urumva hari uburyo bwinshi bwo kugira ute bwo gusenga nibwo ngira ngo duhitemo ariko haleluya mubishoboye mwavuga ngo amen nakunze uburyo Yesu yakoresheje ahantu hane uburyo bwa mbere bwo gusenga ni bwa bundi nyine bwa Marishari bwo gutitiriza kindi kigihe nzakubwira umwaka utaha ubwo buryo bubaho ariko ku muntu warariye ku muntu wariye uburyo bushe ariko hari ibintu ubwo ni uburyo nabwo ndabubashimiye ariko hari aho butakora uburyo neza hari uburyo bwo gusenga rero ko mbakunze mwavuga ngo amen biro mwicaranye ngo hari uburyo bwinshi bwo gusenga hari uburyo bwinshi ese dukoresha ubuhe noneho kuko ntiturabivanga sesuara turakoresha uburyo bumwe twumve ko bukora nibyanga byanga ariko wagerageje kandi Imana ikumva ariko ijambo riravuga ngo ubwo buryo nubwo wishimye Imana uri Imana we Imana uri bae ubu nubwo umuntu nyine uvuye kuri botike yungutse 700 akabaje muri Vewiti akaba afite ubwo buryo buraryoha iyo himbaza nta musongo uri muhira uba wumva indirimbo zimanuka uburyo bwa mbere ni ubwo gutitiriza ubwa kabiri ni ubwo kwizera umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera ubwo bukora uri no mu modoka uri no mu kugenda uri no fashe uri isuku uri no guhinga uri no muri biro urizera ubwo buryo burakora nyine uburyo bwa gatatu ngezeho umwami dufashe kandi atugire neza nubwo gukoresha itegeko ni ndagutegetse ibintu Imana idaha igihe itakubwira ngo ejo itakubwira ngo ejo bundi igasanga warembye ikavuga ngo nzi igihe bikumazeho nzi iminsi umaze nzi igihe byakurembereje none sinda gushira ejo waba wasaze sinda gushira ejo waba watunguye sinda gushira ejo waba wiyahuye ahubwo iyi dayimoni yaguteye ndayitegetse nigirute nigende yabukoresheje ahuye n'abikoreye umupfu ntabwo wahura n'abikoreye umupfu ngo ubabwire ngo mvuko ivuganya nawe ngo mu myaka 15 ngo nzabagirira neza banakomeza bakajya gushingura n'uburyo Imana ikoresha iyibona ibintu birambiranye iyibona ibintu byananiranye iyibona ibintu biri kukunukaho iyibona abantu bamaze kukugota ikabona wabaye urw'amenyo
ikabona ibyo bigutinzeho aho ihagurukiye ahiziye iravuga ngo mvuko mvuganye nawe wa mudayimoni umurembeshewe ntabwo nguhaye igihe ntabwo ngushize nijoro ntabwo ngusize mu gitondo nta minota nguhaye nta masegonda nguhaye ndagutegetse girute muvemo urakoze mwana mana ishimwe kandi habwe icyubahiro hari igihe itegeka igisamba kiri ku musaraho urumva ntiwagisengera itatu kandi kirapfa iryo joro umuntu baba bari kumubamba ukamufatira itatu iro mwicaranye nko hari uburyo budakoraho ngaho hari uburyo budakoraho ngaho none waje kuramya umuntu bari kumutera mu imisumari washiramo igisirimba ekata Yesu yaramubwiye ngo mvuko mvuganye na inzi kudashigaje iminota ibiri uri ku isi ariko kugira ngo udapfa nabi nguhaye ubugingo buhoraho abumuha mu minota ingahe nta komanteri nta wasengeye he nta wateraniye he nta se watanze ituro igisambo cyaramubwiraga kiti nudategeka binshikiyeho kwa kwanyu utegeke vuba ababishoboye mumvugire ngo amena ima Yesu akoresha iki itegeko ihangano binsubiriremo Yesu akoresha iki itegeko kibone ijuru Harahandi yabukoresheje. Muhari muramvugira ngo amen. Asanze umuntu umaze 38. Yaramubwiye ati dore hanarahagorewe. Nta utaranyuzeho. Abahanuzi banyuzeho. Nabandi banyuzeho. Mubishoboye muramvugira ngo amen. None rero bwa buryo mukoresha bwo gusenga ukamanza kujejuru ugapfukama ukaja kizabonwa narahaboreye hano. Iyaranje uhindura uburyo bwo gusenga ukoresha itegeko aramubwira ngo mvuko mvuganye na nshingiye ko ibintu byagutinzeho ikorera uburiri bwawe girute wigena abarabwikoreye ntarategetse jambo riravuga ngo iyibihamagaye birita mwe muretse gatoya ntugafashwe ntacyo ufashe mwama dufashe kandi tugire neza Abantu turi kumwe muramvugira ngo amen. Mwayimbere icyubahiro. Ndagira ngo uyu mugoroba ubu buryo bwanjemo ndavuga ngo ubwo dusoza reka duterete Yesu tumaze iminsi dusengesha uburyo bwinshi. Twasenze mu buryo bwinshi. Hari n'igihe usengesha imirimo. Ugatanga amaturo. Ugafasha abantu. Nabwo ni uburyo bwo gusenga. Hari n'igihe usengesha inyama n'amaraso ibi bikora ugiruki ubu wakoresheje imitsi n'amaraso ariko hari n'igihe usengesha ibitekerezo n'igihe abantu udashaka ko babyumva ugasengesha ibitekerezo gusa ibyo byakoresheje hano aramubwira ngo uri kuvuga bakarambirwa bitekereza ukoreshe na jest akavuga ati mani iravuga iti humura ibitekerezo byawe nabyumvise Ariko uyu mugoroba turi mu gatatu rero tangazo riturutse Siyoni hari igikorwa data ashaka gukora ntabwo arabiha igihe ibikuriho ntabiha igihe ntabwo ari njye ubikora iyaguhamagaye ivugana nawe iyahuye n'umupfiga tegeka yagera ku nyanja igategeka yagera kuri Yorodani igategeka yahura na Herodi igategeka yahura na Pilato igategeka yahura na Farawo igategeka yahura nawe igategeka ivuganye nawe ngo uyu mugoroba saa 12:00 hagiye gukora uburyo bwo gusenga hakoreshejwe iki itegeko Giro mwicaranye ngo ubwo buryo bubaho nubwo butaragukoraho bubaho nzi ko mutarabwemera ariko harimo bake barabwemera hari abari muri mudu yo kuvuga ngo ubwo narinda nabaganisha uburyo umusazi yagiye kwa muganga
umuntu urwaye mu mutwe agezeho ngo muganga aramubwira ati igira hariya hijya nze ngusuzume ngo agiye yikubita ku makaro abakubise umutwe hasi igisebe kirasa muganga araza atubicose kandi ko wazanye imwe zikaba zibaye ebyiri umurwayi aravuga ati ni ishano twagushije iwacu ati naha nguye buriya ningera nimuhira ndakwa mwama dufashe karatikerereza karatikereza umugisha muganga ati rero ndagusuzumye ariko haleluya njyewe ndagusuzumye umva umwanzuro nguhaye ngiye kuguha randevu umusaza tumva rero nanjye muganga nkubwire randevu ndayemera ariko muramvugira ngo amen umva icyo ngusabye ibisazi byo bireke ariko mvura iki gikomere kugira ngo bo ndasanga imuhira bamenye ko nabonanye na muganga wenda gipfuke ngira ko nereka bimuhira ko nabonanye na muganga uyu mugoroba rero wenda ibindi bireke ariko igira kandi ukamwe gupfuka bamenye ko wabonanye n'Imana igire kamwe ikora igire kamwe gukorera bamenye ko wabonanye n'Imana wendi kuvura ijisho ariko ababonye uje gusenga bamenye ko wahuye na Yesu wendi gukiza umugongo ibindi bireke ariko kibi kimenyetso ko wabonanye n'Imana wendi gukubitira abadayimoni ariko kibi kimenyetso ko wabonanye n'Imana wendi gukurera uburiri bwawe kibi kimenyetso ko wageze mu gatatu uyu mugoroba ivuga bikaba yategeka bigako irabwira amahanga ngo maze iminsi ndakoresha uburyo hari uburyo bumaze iminsi burako ibintu nkabiha igihe ariko uyu mugoroba hari ibintu Imana idahaye igihe hari ibintu Imana yimye iminota ahubwo hagiye gukora itegeko ababyifuje bavuge ngo amen ikoresha itegeko mu izina rya nde ibi yabikoze urakoze mwana no fomba jwe ntitugomba gukina na satani kabe kamwe tukabona tugomba kubraga ibintu by'imigaryo na satani ifo kombati kabe kamwe ari kugira kucura kerekana ko wageze mu gatatu ntabwo turi guserebura gusa hari ibintu tudashaka ku Imana igihe igihe wazengurukiye umusozi kirahagije nge ndi mu mavuta nge ndi mu mwuka ndumva imbaraga zinyemeza ko mwiri teraniro hari ibintu Imana igiye gukoresha iki itegeko utiko bitari hano irabikubitira iyo bibi ibisanga iyo bibi ariko ikoresha itegeko bishaka bibe biri kure ariko ivuga bikaba yategeka bigakosa yewe mwana w'intama w'Imana rekina masi yakon refika de koria botasi rekana masi yado uryo rekana masi uryo bwa gatanu bwo gusenga aha tuhashire virigire reka dutuze gatoya turarosa kiramo ndabona ari bwo buryo mwaheze hari ubundi buryo bwo kubikubitira kure ubwo buryo bwakoze kuri Maria na Yesu yarababwiye ngo muje mu Egiputa Herode nzamukubita mutamwegereye baragenda bajya mu Egiputa iraza imusanga hatuye imukubita urushagwa hasi iragenda ibwira Maria na Yosefu ngo mudahari mutahagaze mutabonanye nawe mutamukozeho mutamuramukije uwo mwari muri guhunga ndamurangije mu izina rya nde ndahari mumvugire ngo ibikubitire kure ababyizeye muhaguruke mutere haleluya ni ibintu Imana iri kwakira dosinima erasiya tuzajya mu ijuru Rata iremasya zero tupisa hari uburyo bwinshi bwo gusenga n'uburyo utereta Yesu uti sinabihinguka mu maso ahubwo gira uko bigenze ukumva inkuru
Ntabyo muhuye ukumva inkuru amahembe ari kwaka ukumva inkuru ibihato byashiriye ukumva inkuru ukayumvira Tanzania kandi uri hano ukabyumva iburayi ko hari ikimana ikoze ugasohoka urumva telefone ziturutse Australia kandi wasengeye mu gatatu ibyo nirinda Imana ikora udahari irabishoboye ntabwo ibushoboye irabishoboye kanere kumamarira igihe hari ubundi buryo bwo gusenga ibyo usaba bifite abandi iyo ibyo usaba biri mu maboko y'abandi yego hakora uburyo bwo kubibakenyuruza bibiliya iravuga ngo mwana wanjye nubwo ibyo usaba bifite abandi nzakenyuruza njewe ndabibakenyuruje mbigukenyeze Ashigaelo fenga la gambo ya karza. Turabakenyuruje mu izina rya Yesu. Turabakenyuruje. Niko yabikoze ubwo Kalebu yari afite isezerano ariko umusozi we utuye mu ndi mugabo. Yaravuze ngo rero uriya mugabo abituyemo. Me niweho munyamasezerano. Ngiye kumuteruramo ubyicaremo. Yego. Deziyemema. Niko yabikoze ubwo yavuganye na Esther ngo uzaba umwamikazi. Ariko Vashiti arushakiramo. Iravuga ngo rero ntabwo nemera ko Esther aheraho. Ahubwo ndakenyuruza Vashiti Esther yambare. Ifata Vashiti rumukuremo. Mu izina rya Yesu. Nibakenyurure mu izina rya Yesu. Urakoze mwa. Nubundi nta kibanza kiri mu isi kitagira icyangombwa. Byange bikunde uzaturaho ikenyeruje abandi ntabwo izakuremera indisi mwisina rya Yesu ababyishimiye mumvugire ngo amena ka karzofe kao akagari katagira ukayoboye nta murenge utagira uyoboye c'est-à-dire que kugira ngo ube rebati faki ya dosin karzofe ikenyuruza ababikenyeye kugira ngo bamenye ko wasenze izina rya Yesu mbonye mutabyumvishe neza kugira ngo Dawidi abe umwami yakenyuruje Sawuli yego ewana iriyemezo ikaja yohereza imyuka mibi kuri Sawuli kugira ngo asare bamwami akavuga ngo nta twategekwa n'umusazi kugira ngo na Dawidi abone irembo bamubwira ngo ngushize imbere urugi rukinguye nubundi nta butiki itagira nyirayo yego uretse kuyimusohora mukaja mbabarira cyane nubundi nta gihugu kitagira abagenzi nibyo uretse gusubika ingendo z'abandi akaba ari wowe ugenda cyane azete fa ubwo buryo n'ubujyo bwo gukenyuruza Nizina rya Yesu. Nta rukiko rwize ibya Esther. Nta muntu wigeze aja kurega Esther. Ngo yabyiye mu rugo rwa. Aravuze ngo ubwari Imana yabikoze. Yego. Aba umwami kazi Vashitaranga. Jeff Agelarivai. Si wowe ujyayo niyijyayo. Ishakira inzira ejo utaje gufata ababandi upfa kubura inshuti yima nganyemerera ubundi buryo mvuga bwo gusenga iyi ishaka ko wamamara ni uburyo usenga ariko Imana ishaka ko wamamara ifata udutangaza twose yari kuzakora ikatuguha akaba ari wowe udukora uwo yari kuzazura akaba ari wowe yohereza itigenda umuzuri ikagushira mu izo mbaraga iti umva uko mvuganye nawe nguhaye ubutware bwo kuzura tabita naho niyiramuzura nuko ishaka kukwamamaza ukagenda naho yagutije ubutware kabirinda ukabatuwo haje nde ni Petero naho ikuri imbere ukitera kwa tabita ikavuga iti umva uko mvuganye nawe
ninjura bikora nuko nshaka kugira ngo bakuveho agakunura umuntu nkande uretse Yesu bawashatse kukwamamaza imbamvuze ubundi ariko haleluya yewe ndabakunze haleluya nziyemeza kamvuge mu kinyabupfura haleluya haleluya ko muba muri abantu babayobozi La discipline consiste à obéir sans hésitation. Saxe des anges. Aux ordres donnés par esprit. Parier des anges. Ugomba kubaha abantu ukababwiriza ububashye. Ukababwira ko hari Imana ikenyuruza abana batari gusenga igakenyeza. Ubicyabazanye hano nta kindi. Ni ugukenyeruza ibikenyeye nabi. None igisha kirava hehe. Ko numva ushaka imodoka urayirema se. Kushaka umugabo nta bandi bakobwa bahari n'ukugira ngo imukatishe yabwiye Rusi tumva uko mvuganye nawe nshanzwe mbuza abantu gutereta weho genda urare yo ndamukuganiriza haleluya aragenda arara yirarira ganiza Boaz byageze mu masaka ndiri ari kuvuga ati I love you Rusi ati nuko tuvuyemo wabo ariko tuba turi hari wakosheje Rusi Katonda ibasha gukoresha itegeko samosha ukabona impinduka zituruka ku mwana dore reka mbabwire niki kizabakoraho nimuguma muri kindi kigihe uzapfuta abonye n'igisheke Nigisha cyuzakibura ushaka wayitere tuka Nzumugore wagiye ageze imbere ya YST vimbera sindafata ibyo kujya byabana ngo mbijugunyirimbwa Aravuga ati sindasubira yububwa sinazabukira Mbi ibyo byimbwa Aravuga ati noneho gutitirije sinakwita iryo zina ndarikwatse Imana ikoresha ikibi itegeka sawe utavuye karzone tao ikabitegeka kandi nizo nibande bizeye ku umwanya uwo mwuka wakora mu iritero izina rya Yesu ibasha haleluya haleluya oh haleluya de kisa mango taktike de santo itafika doga tari bene songeranga rico murazira Ubwo muratangiye ngo avade di reforme d'été avade prier il faut penser jamais de l'Afrique même de l'Amérique hari ama systeme menshi yo gusenga niki cyakoze ku Israel Abisirayeli ngo bamanuke ariko haleluya haleluya basoma inkuru yo mu gitabo cyitangirira ivuga ngo inzoka niki nikivume a la fin bagere hariya hakujya inzoka zirabariye barakomeza muri mudu yabo ngo inzoka nibivume bigiye imbere Imana ibwira Mose ngo cura inzoka uyimanike urayireba aragira ute arakira baravuga ngo je ne comprends ni gute ikivume gikiza nge narize nasomye Biblia mfite amashuri aya ta handu nigeze mbona agakiza mu nzoka ntabwo ndebayo Mose tuwite karavuze ngo sisteme irakora uyu mugoro n'ukureba inzoka. Abagabo bati natwa aho gukizwa n'inzoka. Turishwa n'izi zaturiye. Bwira uwamwicaranye ngo hari uburyo bwinshi bwo gusenga. Hari uburyo bwinshi bwo gusenga va ku giti hari Imana. Tate wandize. Tiza kagakapu. Kera nuzi wacu nzaguha umwumbati abafashe inzoka namwe nimure ayishira hano bwari uburyo bworoshye bwo gusenga kugira ngo umuntu akire ubu namwe ntimurishwa nuko mutasenze murazira utwo du systeme murimo mucomeka mu byo mbaganiza turi kumva uwiteka bahaye umuti bati turemera ku umuti nuwe ni inzoka ni nzima
ugira ngo muzira kudasenga mugira systeme ijuru ryashize zihangana n'abasenga zikabahangamura amvugira ngo amen amen hari ibindi atarahigiye atasefe hari ibindi bikuriho atahigiye n'izina rya Yesu ntabwo wazabirokoka ntabwo wazabisimbuka iri joro hari icyo data agiye gukora mu byifuzo ufite hari icyo agiye gukoresha iki itegeko haleluya bati ngaho marishari hagurukurakira marishari ati nyoboye gatatu sindumva aho inzoka ikiza nawe ndimumurenganye ni sisiteme z'iwabo buriya yamenyeye 7:14 kuva uri umugoroba turi mu mwuka wo kuvuga ngo mu byifuzo dufite ka ndabizi ko wagiye mu mahanga dore ni iki cyakoze ku mutwara umwami yegamiraga ngo inzara yarabateye asigara aragenda kugiye gutera koroneri ngo baravuga ngo inzara yateye uwiteka atariko nimwumve kano kantu nshingiye ku minsi mumaze mutajya ntabwo ndabaha iminsi itatu inzara mufite nyihaye ijoro rimwe igacika mu gihugu buri wese akarya ibiro bikamanuka ibiciro bikamanuka njyewe ndabagaburiye ko ndimana ivuga bikaba waba harimo umufandi ngiriwo mwicaranye ngo utazi sisiteme igezweho utazabata ku giti iyi nzara yafashe marishari acuruza ubunyobwa igafata berenari acuruza umuceri ugashira igafata abazungu bakirabura iyi nzara irashira ijoro rimwe naho ntazi ko sisiteme irakora ari ugukoresha iki itegeko ngo aravuga ati njye mva mbabwire mu izina rya Yesu jairo kramvenizo urabirebesha amaso ariko nturabijyaho neosa vai Elisa ati ni murya nza umugabo ati ni murya nzapfe nje umwami aranyegamira nje mfite information mfite amakuru nta handu higeze inzara ishira mu ijoro creator disiere de rate arabishoboye ejo tuzarya imana iravuga iti abemeye systeme mwese mu muzajya ariko ntubarenganye naho ngubwa imana irakoresha ababembe hanu muzima irakoresha ntabwo mwasenze make muzize systeme n'ubu hari ibyirakora ariko ntiwaseka kuko imibare yawe naho wize mathematics buri vuga uti ibintu ariko n'ubwo nize kera ku ngoma ya gahindiro ibi bintu bindiho igisi plus grec egare 15 igisi mwe grec ega des igisi mwe for faire equation ibi bintu byabyara iki ugashira mu bwongo va ku giti hari imana ikoresha iki itage bibi yari koresha no kuba bayi umufuduko yari koresha no kuba ahumye haleluya mahaguruke duhamagara imana itegeko nirikore mu izina rya itegeko ry'imana rikora itegeko ntiyakora ijya umuyobozi sifaki ya dosi ni mango tawe tofe karte de tafika de pasi yako wanga foranga mbuya ga bifike de fika de sinema aksome de sankelo karame parazike de zontasio karame akse de zarashe karame wakiri de za foksome bombere kamaso yako si ugowe na byinshi ariko data yakuntumyeho ngo uyu mugoroba kubizeshye hari ikintu yenda gukubitisha itegeko rye ikikwegereye n'ikitakwegereye zamura amaguru yawe metrona wakiyento akisome fika de fo arsite de zo wakisto de zo ifa puse akisome de zo ifa frape ifa kase ifa erimine ifa bameye irashaka kukurura kora mu izina rya Yesu hari ikindi ishatse gukora kora zafika nema kora hari ikindi igiye gutegeka kora
kubyitege ko cyane arabyizeye mu nterera haleluya akora itegeko gima uwo mutwe wa akora itegeko gima uwo mugongo wa akora itegeko gima ayo madeni ya akora itegeko gima aba bana ba akora itegeko gima haleluya Nisina guys. Ah, Murakoze Imana wa Yesu.